Iki gipeti ubu cyagiye hera. We Kadogo, we Kadogo, we Ndogo, asa nk'urwaye wafatiwe. Bose nyine nari ndi hariya kuri chat, hari umuntu warongerereje ka mitiyu, nyine nari ndi kuri chat, nyine ndi gucatinga. Ibyo se nibyo byakuzanye? Wakoze mu nkora akazi nakoze, ujya wiruka kuri chat cyangwa njya. Siko wirukanyije imbwa cyane, icyo gihe ukayimara ubwoba bose. Tangiye kumpumeka se. Bose nyine. Yavavu kuropa aho ngaho hose, dore hano hagiye kuza umushyitsi. Yavavu. Yavavu. Iminota 0. Bose nta n'umunota n'umwe wanjye. Irava vuba. Uzajya muza mugere gufatira furi ku muntu nta na ka mitiyu mba, kandi amafaranga urayafite. Umuntu atuma nigira kuri chat nk'abandi. Ntabwo akazi ko kubu ngubu nzagashobora. Ariko nanjye ngiye kujya ngukora. Nkeneye kujya kuri chat yanjye nk'abandi. Mana, abakozi bikomeye. Bose wanjye nubwo yatukanguraka, ariko uyu munsi ndabizi neza nakugereza. Bose ibifaranga byose afite mu gusa nubwo kujya kugenda ko rwose ibintu bose bankorera. Bose ibi byombo byose kukababona. We wagira umuntu amwaruriye rimwe arongera akisura akarura ku yindi sahani. Akazuba nako ndabona kateye, ibipira nabyo birimo biramfata. Ntakundi kangere vuba vuba, ubwo agiye kuzana umushyitsi baraza kuba bahuze, nanjye mbonereho kwigira track yanjye ya ibibazo. Yego. Ubundi boss ko n'ubundi niyo ngiye kumwarura yatirirwa areba ngo isahani isa neza, ko asanga ibiryo ku isahani gukwirwa nikwatagura mu ntoki. Oh no! Iki kintu cy'umenya gisa nabi cyane. Ntabwo ari ibintu igihe yazaniye abashyitsi ko nta n'umwe nabona mwiza byibuze. Iki kibazo cy'u Rwanda, ariko ubundi igikoma se ko kiba gifite ibara ryacyo, reka nkubwize uko ibyo bya bose ibyo nawe njyewe ntabwo bindeba. Man, ni ukuri wakoze ibitangaza byinshi, n'iki nacyo ni igitangaza wansoje nyine. Ariko bose ugomba kongera umushahara. Icyana kirahamagaye ba. Alo? Wahageze? Narebe reka nze nkurebe. Sawa. Cyakora ikintu cyo bose mwemere kubyuka abari nabyo. Ni ukuri pe. Ngaheje ya. Nacyo kimaze ukuntu umwanze umunsi umwe akampa miti, undi akaza ntaye. Ariko nka kiriya n'ubundi gishobora ariko ayi. Ayi. Ayi kabisa. Cyo gitosho n'ishaka cyandura, ariko abo bakobwa baza bo ntibakora isuku aho baje. Ngo baba bari buzaze nk'abagore bazima. Dore ko bavuga. Urabona indagakora. Nkabona ariko ntaheretse. Byose muri Karamani abona ko akazi ke kangiye. Asa Babylon imbere nakubwire ngo ukorope n'ubundi uracyakoropa. Boss, noneho kuva wabiri ubu nibwo uzacyakirenza. Mbega ahubwo se uba ufite ubugambo bwinshi. Vamos ikintu kukansabye imbere. Ariko se boss, uza koko muraje mupfuye kwinjiramo gutyo gusa, ntabwo mubona ko hano hantu hatose nta no gusiga n'udukweto hanze byibura kugira ntimunyandurize. Toka. Se boss, uzagira kumfurisha imyenda yawe, ndavuga bogisa zawe, ugire kumfurisha amashuka muba mwiriwe mwigaraguramo, ugire no kunkoresha imirimo yagutunangane nk'ingi. Urabona ngiye nzabyangana ngiye akazi kawe rwose, reka nkubwize ukuri kandi Mana yanjye ndakanze pe, ndakanze n'amafaranga yawe nushaka kuyagumana. Umva se, nkubwire iki se? Urabona nari nkeneye kongera sense 500. Oh, bebe boss, reka nkubwize ukuri, aha ngaha ho rwose ngiye ngomba gukora akazi kose uko ubyifuza. Kahogira vuba gukoropa ngaha nawe. Boss, ibyo si ibyo no kuhakoropa, icyo washaka cyose ntakihakorera. Mubizi icyo ndashaka ni urusaku hano nyine. Aba bakobwa rwose boss aba yazanye naho nta mumaro kabisa. Umukobwa arasanga ahantu hasa nabi gutya, ntanagire n'imbohe byibura ngo abe yahakoropa. Ariko se 500 ntabwo n'isi yose azaba ampaye, wumva ari miliyari. Gushaka kuguma aha ngaha. Ariko ntabwo ndi bubahe amahoro. Ntabwo ndi bubahe amahoro. Ese ubwo uri gukora icyo ngaho ushaka? Ariko buriya kiriya gisonze muyihe? Va ngaho hambwa. Ni kawunga. Ubwo ngiye bwashize naraje numva umuntu ari gutabaza hano. Ngize ngo nze ndebe ibyabaye, nsanga inzu yose wayifunze. Ubwo rero naje hano kugira ndebe icyo muba mupfa. Va ngaho. Boss, nubwo ngiye rero ngiye ndongera kumva urusaku ndatabaza abaturanyi, ngiye ibyo ntibindeba. Ndabona amasaha yansize rero reka ntahe. Ntare bitahire nyine reka tuberekeze. Mba gutinda giye nyine ubwo kure vuba vuba ndaje, ariko nshobora gutinda. Yego boss, uratinda? Akoze boss. Karaga telefone kose mwa. Boss arayimuhaye. None ntabwo bigeze basakuza. Arambwiye ngo aratinda. Asunguruka bitinde. Wakigendera mwigira kwirebera. Oya. Kampamagara icyana cyanjye nanjye kiza kitsure bantu. Aha ngaha n'ubunini bw'iwanjye ubu ndarusigaranye. Iki cyana ariko ubundi se kataza bimutukanze muhamagare. Se ku bundi boss yagiye. Nice fit hat. Okay. Tutayifata se. Ako. Oh! Hello my sweetheart, mutima bombo. Nari mbizi n'ubundi ngo wari witeguye ko nguhamagara. Hakagenda mujye mureka imitwe nawe usigaye nawe warabaye Oya ibyo by'ibigahunda byawe ntabwo bindeba. Nagira ngo nkubwire ahubwo akantu surprise. Ubu uyu munsi tuvugana mvuye Nairobi nsesekaye mu rugo. Urabyumva ute se? Nari mbizi n'ubundi ko biri bugushimishe. Wow. Oya ibyo by'ibigahunda byawe ntabwo bindeba. Ubwo niwe ntabwo ukinkunda se? Nanjye ndagukunda cyane. Ngwino mu rugo, ngwino mu rugo tu urisanga. Ngwino. Inzu ni iyanjye, wowe wigira ikibazo. Okay. Ubwo gahunda ni ntugasange. Wow. Cyane. Gakize. Ariko boss agiye yambaye ihe myenda, ntabwo yajya yambaye twa tundi twe twiza. Kugira vuba. Oh no! Uzi ko natwe abakozi bo mu rugo bavuga ko nta bwenge. Akaya. Shati ni keza. Kugira amafaranga ni byiza. Imana nzagera ku rwego nk'urwa boss koko. Uvuye Nairobi se? Umuntu uvuye Nairobi n'ubundi buriya biba bimuranga nuko. Ariko boss wampa amahirwe akarara shaka ntazagaruka. Kuba nabonye ayo kurya 1000 kirahagije. Icyo mushaka kuvuga. Shari wanjye aramutse abisanze ahandi yahita amenya ko ndi umuturage. Icyo nacyo kirangije. Ariko se ni gute umuntu ugiye guhura ni baby nk'iriya akantu gato kambaho nk'ababara. Ugomba kwifunga mwana nyagasana ikuze. Boss uwo yibutse gusiga isahara abantu nka bariya ariko ntabirenze aha. Si hano iwanjye se ubwo n'ubundi nanjye ngo nari nzi ngo ndi guhema boss naho kumbi nanjye ndi kwihemukira. Uyu mpa kuropfa neza mbese boss ubu ngubu ngo ariko ibyo biramureba. Njyewe ndamubwiye ko naje kwirirwa ntuka gusa uzajya agira kumva urusenda mbere no kwiryohereza ubuzima. Reka reka asa n'ubu ko mbinjije yabinjije gusa aramutse aranciye mu mutwe ariko ntabwo boss ndamuzi aba ari serious. Uruhu bya bitagaragara ko ari kirekire reka ngihene gutya. Karacyari na gashyashya. Hano ni bigafungura. Ntabyo kujya muri dushe. Uwiteka Imana itabara abayo ititaye ku byaha n'ibikosa bakora. Nakwinginze undengere uyu munsi n'umukobwa ntanyuze mu ijisho. Kuko aramutse anyujije mu ijisho ndabizi nta wundi mukobwa nazabona mwiza nk'uriya. Ndamukunda njyewe. Ndamukunda. Ari hewe ko ntamubona ra? Umuntu kwirwa n'ibuntu ibiki. Niba umuntu agukunda agomba kugukundana n'ibyaha byose. Niba ufite umusatsi awugukundana. Niba ufite urugushora ikimwira kigukundana kuko aragukundanye. Ndetse yakunze ibyo ngibyo uko yamukunze ukuri. Ubundi ko abizi ko mfite amafaranga ni kwirwa n'ikongo ku mubiri. Ahe. Oh my sweetheart, umuntu ari gukumbuye cyane. Ako se Imana ko nikoreye ishyiga rishyushye ubu ngubu umukobwa uje hano mu mvugo zisa boss aramutse amusanze nawe nazanga nzerekeza. Mana niwe ugezweho rwose ugomba gukora kawe. Nari ngukumbuye cyane pe surprise. Meze neza. Ntabwo ubizi se ko naragiye muri mission z'akazi none siko mbona ukeye se. Sheri ntitiriwe wumbaza ibintu byinshi ngiye uramurota ngiye urabona ndakeye ku buryo ureba. Ese ni ngombwa mbikubwire. Ariko rero hano ni iwawe urisanga. Ntabwo ukunda kumenya kwinjiza ibindi byaha ibibazo biri. Baby, ni ukuri kw'Imana, n'Imana yo mu ijuru irabizi. Nari ngukumbuye. Koko se? Ubwiye n'ikindi se? Ndagukunda cyane pe. Ibyo ndabizi. Urusanzwe azi kuko urusanzwe urizi kuba wari ubizi ukaba utambwiye ngo nawe urankunda kuko Si ngombwa mbikubwire. Ariko mfashije wabimbwira kugira mbyizere. Ibaze kwera igihe cyose tumara utanyizera. Oya si uko ndakwizera ariko hashize igihe kinini tutabonana ariko so hari icyo utabona koko baby. Tutabonana se ntiwampamagara. Wese uguhamagara ntakubona basi ngaho bivuge basi binkorere njyewe. Bivuge ndusha gushyireho n'undi mutoma wose ushobora kubuza ariko mba ni koko ko nkunda njyewe se ko mbikubwira utabimbwira. Ndahita mbikubwira. Uyu munsi nkoreye surprise kabisa ntabwo nari nzi ko ibyo bintu nawe ujya ubivuga ariko ukamubwira ukuri. Buriya ahangaha iwanjye uko wareba gusa ibintu byose biba Sugonzanye n'agati. Ego asha baby urabizi ko ibintu byose bihenze ari njye babibaza subiza uko mfite amafaranga ibintu byose ahubwo nyine nakuzanira akantu keza cyane ahubwo mbere yuko nkaguha banza useke nyine ungaragarize ibyishimo. Mbese ubwo ndishimye ntarakabona. Se baby none se ubwo hasi nyine nta nubwo ubwo se ningaguha kameze nabi nabwo urakagaya kandi ari byo. Oya reka nishimire binini. Oh no. Baby basi ngaho fora aragati. Oya baby bimbwire. Ntabyo nzi ndabimenya gute. Konatse. Oh no. Ewa tuntu nk'utu. Baby. Reka mbe nsinzira ukanyeke nishimye. Oh no. Baby ndabizi ugiye kwishima umva uretse kureba. Indabyo si igifu kirazicya. Yarazi ko niwuzanira imodoka mu by'ukuri. Indabyo waturutse Nairobi wose uzanye indabyo. Nuku nguku mbwi unansanze iwanjye mu by'ukuri. Indabyo. Bazi se aka karabo urabona ari kabi. Ariko reka tubireke. Ariko ntukajya unzanira indabyo konate. Sikora niteguye konate. Ntuzi imodoka ubu wayibura unse ya benzi yawe wayishyizeyo. Yayindi se? Yayindi nyine ni umuntu wari wayindi. Oh no. Oya nyine ni umuntu narayitije umuntu. Narayitije umuntu. Uwo muntu nyine rero kuko ari inshuti yanjye namubwiye ati we mpamvu muri aka kanya mbaye ngiye hanze urumva bukajyanye nyine bukagumanye ariko kubera ko naje none n'ejo mu gitondo wabona yayize. Ariko ubuntu ugirira abandi kuki njyewe utabungirira? Oh no. Kuko aka karabo uri kuvuga gutya byibura ureba kariya karabo urebe amafaranga gafite uzi akarabo k'amafaranga kagura uzi ko kariya gashobora kugura amadolari n'1000. Izi ndabyo twabonye. Izi ndabyo twabonye. Nyuma y'uko ngiye se? Ya nanibeshye. Ubwo nujya unca inyuma wowe. Ariko guca inyuma nawe. Basi mpa kuri telefone yawe ndebe. Oya ndebe ko utajya unca inyuma. Ndebe. Baby ntabwo ushaka kumpa kuri telefone yawe. Telefone yanjye? Iyo uyifashe amaraso yanjye ntabwo akorana n'ayawe. Basi njye reka ngire ikintu nkwisabire. Sibyo? Uracyimpa? Binsezeranye. Biragutya. Biragutya. Okay. Itereka hano. Ntabwo ndi buyifate. Wowe ntugire ikibazo. Nawe nsezeranya ko utari buyifate. Ntabwo ndi buyifate pe. I promise. Biragutya. Biragutya. Gutya. Nanjye ndahita ko biragutya. Oh no. Isezerano uko wishe isezerano wikica amasezerano ariko. Oh no. Dusezeranye ko ngiye kwishyira hasi utari buyifate. None se ubwo ukoze ibiki nyuma yabyo? Icyo nicyo gisobanuro cy'uko wankorera ibintu nk'ibi ngibi. Ugize kubikorera iwanyu none uje no kubikorera mu rugo iwanyu. Oh no. Uze ko ugiye gucatinga n'abagabo bawe hano mu rugo iwanjye noneho tutari twabana no mu gihe twabanye nzaba naragiye muri mission aho ngaho Nairobi ubwo ngubwo noneho hazacura iki? Nairobi? Ese ko uzaba ugiye ukaba unsize urumva ntabwo nzaba ngiye gushaka amafaranga se yo kuduha. Ubu urugo rwacu ruzatangira tukifiyansanya kuko n'igihe tuzabana noneho bizagenda. Nari nzi ko ubu ngubu ufite amafaranga nawe uzajya kuyashaka. Oya nukongera amafaranga none se niba nyafite nzagumana ayo ngayo ntabwo tuzashaka nta nibwo tuburyo twakubaka na etaje. Byiza cyane. Ibintu ntabwo ari byiza urumva. Nzitekerezaho. Ushyire nawe ntukajya urakara. Ariko wowe ntubizi ko nakomerewe ko n'imodoka. Oh no. Baby, wowe wigira ikibazo man, iki ni ikijura, uyu ni umujura, ngewe turaziranye Ese nsanzwe. kuki yahagaze hano? Ariko ngubwo ubwenge bw'Imana yaguhaye koko, kuki utabukoresha nk'uko yabuguhaye? Nusuzanye n'ibisambo gute kandi uvuye? Nyine baby, ukuntu byagenze urabizi ko n'ubundi n'ubusanzwe ndi umugiraneza. Njye nagasanze ku muhanda kicaye kabuze ibyo kurya, arangije ndakazana hano nyine ndakagaburira. Mu gihe nkagaburira nibese ku muhanda gato ngiye kugura mitiyu, njye nsanga utwenda twose nanitse. Ndetse ashaka kwiba indi? Ntabwo mbizi mu by'ukuri, ahubwo ndi kwibaza ati imyenda yanjye yajyanye arayigaruye, niko wa imyenda yanjye urayigaruye? Yose ayigaruye wayambara, ariko nawe ni ibyo ashaka, ahubwo agenda avana. Ibyo ashaka, ariko baby, nawe rero ibintu bya nanjye bigomba gusubirwamo. Njyewe yagize kunyiba, nongere mugere na gutya muhereze n'ibyanjye. Ubu ngubu koko wowe umuntu bazajya baza bakakubeshya naragiye, ibintu byose ukadahora ukajyana. Va aho ngaho se. Ubwawe. Wanduza. Se, yaduhaye akanya se basi. Baby, njyewe reka nkwereke, njyewe mpa uburenganzira nkwereke, njyewe mpa uburenganzira, njyewe ngende ngakome ngacurike hano. Rwanya. None se aje hano dufitanye gahunda, ukubona atari kunyicira gahunda zanjye nawe? Wagiye wiyubaha ariko. Ibaze Mbona ukuntu nari watwubashye ukagenda. Ariko urinda umwe bahaguriye kiriya kiyaje guhagarara hano, cyabitubwiye twigeze tubivugana. Bose ari gukora icyaro. Vana urutwaho ngaho nawe, vana urutwaho ngaho njye. Kandi njyewe nshobora kuza njye ngahita nkwereka icyo ndi. Nzagera kuzuza undi utwanjye uzumye muri imyenda yanjye ahubwo. Ntabwo se baby, buriya ntabwo ushobora no kurara se man? Urabona hano hantu hameze neza, ni ukuri. Ahubwo dore amasaha yagiye, burije n'imvura igiye kugwa, merekeza tugende. Awe, Mana ushimwe, mu by'ukuri cyiza komera ko ari burabe nari bumuraze na boss ukaze baby ntari. Tugende. Kumenyana n'ingege. Ariko uretse. Oh no! Oh no! We ntugire ikibazo, boss ni umushage, nta kintu yatanga. Boss wanjye reka. Nyine yahadusanze, ahubwo buretse tuvugane gato. Ako se boss, ko mbona ameze nk'intara y'ingore, none undi amena mukizwa n'iki? Yagize gutya mujyana panje, none wowe ejo si ni ukuri kuraho ngewe. Ariko ndabizi ni mu ibyubahiro, abantu bafite amafaranga bakunda ibyubahiro cyane. Imana ko ubizi ko ngukunda, mbega ni ukuri ko Imana imvura iraguye, arangaragura no mu byondo none isoko ku Mana kuko ura bose urangiye n'umushahara wawe nushaka ntuzawumve, ni ukuri n'ayandi wari ngo uzaba wanyongera ntuzayambe gusa. Bose mbona warakaye cyane se, ni ka gashyi gato naguhaye ko apfakama, ndabona ibintu. Mana, numva bavuga ngo umuntu wicishije bugufiya wese Imana abo bantu nabo bamubona kuko nk'umwe. Mana mfashe bose impande bombi. Imana ukuntu chéri wanjye hano bose, chéri wanjye kabone. Oh no! Bose wanjye, Imana nagusaba ya bose.